Niriwe neza murakaza neza muri master apartments tubafitiyemo ibintu byinshi bitandukanye twagendana nkabereka muri master apartment wahasanga ibintu byinshi bitandukanye harimo amarumu meza kandi cyane twagendana nkabereka nimurambirwe ni heza cyane dufite activities nyinshi zitandukanye izini ahantu ho kwicara mukaruhuka Guys, ni heza haragendetse hano Kacyiru munsi ya Prestas kuri bya byumba nababwiye byiza cyane bifite igikoni dushe na tuwaleti ni karibu iyi ni salon manje welcome to my room iyi ni salon manje iyi ni salon abantu bakwicaramo bari kuganira as a family kino ni icyumba cya family Kalimu Ahani mu gikoni ibintu byose wabisangamo muri kubibona Igikoni kimeze neza hari na mafirigo Nibyo ngo bisangamo gato Tugende muri lumu Guys, muze muransanga hano mu cyumba cyiza cyane. Nahandi wagisanga tukagenda gifite na dushe yacyo imeze neza cyane. Nadusanga hano nahandi ni Kacyiru. Guys, nahantu heza kandi hagendetse iki ni ikindi cyumba cy'abana mwaje as a family. Kino cyo ni cyumba cy'abana. Hano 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 heza ho kwicara mura zani kandi urabona ko view yaho ari nziza eh ureba Kigali yose ni karimu eh akwano tugenda ne Bese murabona ko hano ari heza hari view nziza ureba Kigali yose ndeya mamuje kusana kana hari namaka derobe meza ajyanye na fisiyo tugende eh uko tagiye wicara dushe na tuwaleti ni sawa cyane guys mutugane dufite ibintu byiza pe kandi ku giciro kiri hasi hari n'ikindi cyumba kiza dushe na tuwaleti ikindi cyumba kiza kijyanye na fisiyo Icyo cyumba ntigifite garderobe yacu kandi nziza. Ndabona umuryango ndabona ko ari heza hajyanye na viziyo. Kongeye tugarutse muri ya salo nziza hari televiziyo, wifi, ibintu byose ni ku buntu igishoro cyacu kiri hasi hasi bakiriya beza muze mutugane tubereke ibintu byiza. Harya mutwibukije neza iyi masi apartment iherereye hehe kugyanga abantu bumve ahiherereye Murakoze ino apartment iherereye munsi ya presidence umuhanda KG597 Avenue wegera imbere gato uhasanga etage ifite ibirango bya masi apartment uba wahageze Okay none se mwakira abantu bangante umunaje wenyine mwamwakira cyangwa se abantu nka batanu mbega nyine nka famiye nabo murabakira Yego cyo ni kibazo cyiza cyane hano dufite muri no apartment dufitemo ama units ane unit imwe ifitemo icyumba na salo na douche hanyuma dufitemo n'izindi zifite ibyumba bibiri bibiri aho imwe muri zo ifitemo ibyumba bibiri salo na douche imwe Iyindi kagira ibyumba bibiri salo na douche ebyiri. Urauri kumva ko kamem ibyo iyo nzu yakakira abantu benshi hanyuma dufitemo n'iyindi ya VIP iri hejuru ifite ibyumba bitatu ikagira balkoni ikagira salo ikagira igikoni byisanzuye ndetse na douche ebyiri nziza cyane ubasha kuba wagira umunsi wawe umeze neza Wow none se ku bijyanye n'ibiciro ibiciro byanyu byaba bihagaze bite kujyaho n'abatwumva nabo bumve niba bahashyikira
Murakoze cyane kuri apartment yacu nkuko mwabibonye ifite prime location nkingi imeze neza. Of course naga ibiciro babiri hejuru muratwegera tukanegosia amafaranga rwose si ikibazo hano uraza tukaganira tukagushyiriramo discount. Wow guys nuko rwose ahantu nahakunze ni heza cyane bifurije kuhagera. Noneho reka nkubaze ikibazo cyanyuma nitaheza dusoze. Muri make nuhe mwihariko wanyu ni kiye kintu kidasanzwe ku buryo nyine kibatandukanya n'izindi apartments? Murakoze cyane. Nkuko nabivuze mbere navuze ko ino apartment iri ahantu heza cyane. Kacyiru ni location nziza iri hagati, ubasha kugera mu mujyi byihuse ukagera mu ma conference ku bantu bitabira ama conference convention center iri hafi, ama hotels, ama restaurants, ahantu hose ugerayo byoroshye kandi harimo transportation means zose zishoboka. Either you could order moto ukagenda na taxi harimo na parking, ushobora guparika imodoka yawe. Rero location ni imwe mu bintu dufite hano bidutandukanya n'izindi apartments zose. Hanyuma ikindi gikurikiye ni service dutanga. Dutanga service nziza cyane aho ibyifuzo by'umukiriya ari byo dushyira imbere mu bintu byose. Murakoze. Yeah, mwakoze kubana natwe. Nahanga birangiriye, muzaze rwose muharebe, muhasure no gusura biba byemewe kandi service yaho nayikunze cyane. Ciao ciao.